Muraho neza, nitwa Cyprien, nk'ibisanzwe ni Cyprien Films. Ndabanza gushimira cyane byimazeyo abantu mwampamagaye mumbwira ko channel ari nziza, mwanyandikiye ko channel ari nziza ifite akamaro. Ndabashimiye cyane by'umwihariko. Ariko nanone sindi butinde mu makoni kuko ubwo duherukana mbasezeranya ku isomo rya mbere nzaheraho, nifuje ko twatangirira kuri editing ariko tukareba kuri software yitwa Adobe Premiere Pro. Ese umuntu ugiye gukoresha ino software bwa mbere agomba guhera hehe, agomba gutangirira kuki? Ikintu ubundi ugomba gutangiriraho ugiye gukoresha Adobe Premiere Pro cyangwa se n'indi software, ugomba kumenya gukereya projet, ukayibika muri folder yawe ahantu hawe, nibwo ufite umutekano ko nta muntu ushobora kuza gusibira ibintu. Birababaje cyane kuba wari urimo kweditinga documentaire runaka cyangwa se film runaka cyangwa se indi video iyo ariyo yose yarakuvunnye, yenda nko kurangira, ugiye nko kurangiza ku editinga, warangiza waza ugasanga data zawe zimwe na zimwe babisibye, projet yawe bayisibye. Kubera iki? Kubera ko utayisizina, baraje bayisibiye mu kavuyo k'ibindi byose basibye. So niyo mpamvu rero nateguye isomo ryo kugira ngo mubwire se iyo ugiye kweditinga ugomba gutangirira he, ugomba kubigenza uti. Ugomba kuza ugakereya projet muri software ukoresha iyo ariyo yose. Ngewe ubu ngiye kubereka kuri Premiere Pro, nayo nkunda gukoresha cyane, ariko n'izindi software ni mu bishaka nazo tuzazirebaho. Gusa icyo nakubwira cyo, iyo uzi kweditinga kuri software runaka, wenda tuvuge uzi kweditingisha Premiere Pro, uzi kuyikoresha, niyo ugeze kuri Final Cut nayo uyisangaho, ntago ari ibintu byinshi biba bibuzeho, nayo ugenda ubona ko ibintu byinshi biba bisa. Ubusabwa gusa kumenyera iyo soft, ariko iyo uzi software imwe biba bihagije. Ngaho rero reka dutangire turebe uko wakereya projet muri Adobe Premiere Pro. Urabanza ukaza ugafungura software yawe ya Adobe Premiere Pro. Reka tuyifungure. Ahangaha ndimo ndafungura Adobe Premiere Pro, irimo irafunguka. Bategereza igafunguka neza utihuse. Hanyuma iyo imaje gufunguka neza, uraza ukajya kuri file. Wamara kujya kuri file ukabona new hejuru, ukabona ahantu handitse projet, ukaha klika. Iyo tumaje gukirika kuri new project, bahita batuzanira agatablo kari kudusaba kuzuza. Ahambere bari kudusaba kuzuza amazina, izina ry'iyo projet. Izina ry'iyo projet reka tuyite Cyprien Films. Ushobora kuyita uko ushaka. Nge mpamvu nyise Cyprien Films ni ryo zina ryanjye nkoresha, ariko wowe ntago byakubuza nyine kuyita izina ushaka bitewe na projet ugiye gukora. Hanyuma hano hasi baratwereka ahantu handitse browser. Browser nayo turayijyaho. Browser ikintu bivuze ni ukuvuga ngo se projet yawe urashaka kuyibika hehe, donc ni ikihe cyumba ushaka kubikamo projet yawe. Reka tuyigeho browser turebe. Iyo tugiye kuri browser, baraza bakadusaba nyine ko duhitamo icyumba turi bubikemo projet yacu.
hanyuma wenda reka mbe nyibitse kuri desktop. Desktop rero ndajyaho, nindangiza mpite nkereya folder, kubera ko nta folder yari iriho ya projet yanjye, nta yari irimo, ahubwo ngiye kuyikereya bushya. Iyo usanzwe ufite indi folder, wirinda gukereya indi folder, ahubwo ukaba ariyo selectinga, ukaba ariho ubika projet yawe. Reka ngiye nkereya folder iyo ndi bushyiremo projet yanjye, nayo ndayita Cyprien Films. Iyo umaze kuyikereya folder urayifungura, hanyuma hasi ugahita ukanda OK. Tumanuke hano kuri HDV, hano hasi handitse turi kuhabona DV na HDV. Hano rero ushobora kwibaza se ni iyihe turi buhitemo hagati ya DV na HDV. Hano DV icyo nakubwiraho mu magambo makeya, DV bisobanuye standard definition. Hanyuma HDV icyo nayikubwiraho mu magambo makeya ni high definition. Ino DV nayo igira n'amasize yayo, buriya DV igira 720 kuri 480 pixels. Hanyuma HDV yo ishobora guhera ku 1280 ikageza kuri 720, cyangwa se ikaba ari 1920 ku 1080. Iyo ngiyo ikaba ariyo twita Full HD, high definition. Hano rero duhitamo HDV. Nanone irindi tandukaniro bitandukaniyeho DV na HDV, ahantu bitandukaniye, DV buriya ni amakamera yasabwaga recording ibintu ukoresheje icyo twita cassette, cyo bitaka cassette. Hanyuma rero ubu ngubu amakamera arimo arakoreshwa muri iki gihe, urabizi dukoresha memory card, memory card. Buriya zira kamera no gufata high definition byaragoraga, kubera ko barakubwira ko DV ari standard definition, yagarukiraga kuri 720 kuri 480. Hanyuma iyo tumaje kuva hano kuri DV na HDV, duhisemo HDV, duhita tuza hano kuri scratch disk. Scratch disk ni ukuvuga ngo capture video, capture audio, video preview. Urabona ko byose bisavinze aho nyine n'ubundi twakereye projet yacu, niho zino zose zizajya zigenda zisaving. Project autosave ni ukuvuga ngo kwa kundi software ushobora kuyisetinga ikajya yisavinga iminota runaka, izo save zijya muri iyo folder, muri iriya folder n'ubundi create, niho byose bijya, ku buryo umuriro iyo ukuburiyeho uhita ugenda muri ya folder, kugira ngo ubigarure ibintu byawe ugahita ujya muri folder ukareba za autosave, kaba ariyo uhita ukirikaho ikakugarurira projet yawe aho wari ugeze editing. Hanyuma rero iyo turangije ibyo byose duhita dukora OK. Software imaje gufunguka, wenda nagusobanurira uko iri kugaragara, nkabigusobanurira. Hano hasi handitse import media, ni ukuvuga ngo hano niho winjiriza amashusho yawe. Iyo utangiye ushatse kweditinga, niho winjiriza amashusho yawe y'ibyo ushaka kweditinga. Hanyuma hano hejuru ino fenêtre ya mbere, kano kadirishya ka mbere, nako tureberamo ibintu dushaka kweditinga ese bimeze bite. Hanyuma aka kadirishya rero gakurikiyeho ka kabiri hano hejuru, kano kadirishya niko tureberamo ibyo twamaje kweditinga, se biri kugaragara bite, ese ni gute. Donc uko turi kubirebera hano ni nako
video ya nyuma tuzasohora ni nako izaba imeze. Hanyuma timeline uburyo nayigusobanuriramo, navuga ko ni uburyo wubakamo projet yawe, ugenda uyitondekana, ni story, uburyo wubakamo story yawe, ni hano yubakira story yawe, ugenda uyubaka ukavuga uti biratangirira ahangaha, bize gukomereza ahangaha, bize gukomeza ahangaha, niho wubakira story yawe. Aha rero niho bita timeline. Isomo ry'uno munsi reka turisoreza aha, ryari iryo gukereya projet muri Adobe Premiere Pro. Nkwibutsa kunkurikirana ku mbuga zanjye zose nkoresha, kuri Facebook page ni Cyprien Films, kuri Twitter ni Cyprien Films, Instagram ni Cyprien Films. Aho hose jyaho umfollowing, unyandikire, umbwire ibitekerezo byawe. Hanyuma kandi ntiwibagirwe gusubscribinga kuri channel ya Cyprien Films, nurangiza urikinge, usharinge ku bacuti bawe wumva ko bashaka gukurikirana ibintu bijyanye na filmmaking, bashaka kwiga filmmaking, ubasharinge. Reka mbashimire, mwakoze. Tuzasubire mu isomo rizakurikira iri. Ese uratekereza ari irihe?